King TV imbaraga z'amashusho. Tunyura mu bibazo cy'ibiza n'ibibi. Icyo namenye. Nipikim, asemane kuba watinze kandi twaraye duhanye gahunda byagenze bite? Asemane urumva nari kuza ntabanje kunywa gakoma koko. Urumva wazatera imbere gute utagendera kugira. Akugurumva ko ntari kubanze kwica cyaka. Itutse we mana riye ko twahanye gahunda mwabyibaje. Araje nawe tuvuganye mu kanyenda kwagira. Sigura nawe amaraza se. Big bro, freshman. Nise kwati nzuri wibajyo gahunda twaraye duhanye. Bro wibigira intambara. Gahunda nayibukaga ubwo nuko naryamye ninze. Gatutse gakanwa naza gusanga amasaha yandenganye. Ariko jize yarampamagaye mu kanya. Wibigira intambara ma. Hacyo tubireke dukomeze gahunda twaraye twumvikanye. Ahagi wundi gahunda niye ko nge nayibwe. Umva kandi ikibazo cyawe ubwo warayusinda nakumvisha. Umva sha urumva gusinda k'umuntu nka mitutsi hari gishya kirimo. Ubwo nyine nge nasomye ariko naga ari cyane. Umva mwana wenda kuzi. Nk'ubyo usema ahugura aho homera dore ko ufite igisimu cy'igifu ahangaha. Ibyo tubireka ubwo dukora icyatuzanye. Nyine natubwira uko byifashe. Tuvano tumenye ibyo tugiye gukora. Ngaho ni mutuze mbabwire gahunda yatuzinduye rero. Tubwiye tuguteze yombi turi tayari. Nyine maze iminsi ndeba ubukene butwugarije. Nsanga impamvu ibidutera ari ubunebwe bwacu. Gute ubwo nyine nadusobanurira uburyo tubigiramo uruhare kandi nabize barabuze akazi na nase twebwe bagafite. Ubanze mu nyumve ubundi ibindi muze kubivuga nyuma mwanyumvisha. Ngaho komeza turi kukumva. Icyo nasobanuraga ni uko uruhare twabigizemo atari uko twashatse akazi tukakabona cyangwa tukakabura. Kuko n'ubundi niyo twagashaka ntitwakabona. Uri kudutindira ahubwo tubwira uburyo tubonamo amafaranga uragabanya ayo magambo yawe. Uburyo buhari rero nta bundi ni ukujya kwibasa ku murenge wacu. Niba ari ibyo waduhamagari njye ndigendeye sinjye kuraswa na rongo mitutumva simvutse nyine mbese ubundi uzarongorana inzara cyangwa ukeka ko umugore uzazana uzamutungisha utwo dutoma twawe natwe turimo bwacyi. Ah umusa utamenyera tugaserera nipfa ubusa kandi byatuzuye mwese hano arimwe. Ngaho komeza twumve umupango rero ni uwo nta wundi. Gusa ikibazo gihari ni kimwe, ni uko sako yacu irindwa n'abantu bafite intwaro bivuze ko bashobora no kuza kuturasa. Usa nkaho nta n'igitekerezo wari ufite, usa nkaho wari kutugisha inama. Njye ndigende mujye mumagara muri gahunda zifite ibice mureke izo zanyu z'ibihuha. Ako se mitutu wajye wumva nyine mfa ikintu ndi kukubwira wowe twaje mu mipanga ahangaha. Mitutu tuzatuza pati none rero nawe igitekerezo wari uzanye ndumva cyari kiza gusa gifite umupanga utizwe neza. None se dukomeze dukene bene aka kageni kandi ufite amaboko ashobora kudutunga cyangwa ashobora kuturashisha wowe. Mitutu tuza we nimba wumva byakunaniye utuvemo wigendere. Mwana sinzi niba ari igitekerezo cya ruta kwiba miliyoni 60 tugiye kwiba muri sako yura murenge wacu. Ariko urikuvuga nkaho uzabujya kubikuza yo bikije. Iki cyo cyumva mwana. Sigana. Reka nimutangiye kurwana tutatangiye satuzanye. Singuse. Kandi none wongeye kurwana. Usa narwana n'izimbatizi. Ngaho rero mucicike mwanze mu gitekerezo cyanyu. Tubwire ahubwo wakomeje kudutindira. Gero si ukwiba. Ahubwo igitekerezo cyanyu mumva kuntu giteye. Erimo za miliyoni nyinshi zirenga 100. Nta kuraswa kuri. Ni ikihe ko dutindiye mwana? Igitekerezo si ikindi. Gushimuta none aba ari n'inyamibwa cyane ko mu gushimuta ntangaro zibamo. Ngaho ndabona mwamaze no kwitegura. Umva we uri no kudutinza kandi njye namaze no kuyapangira. Harya ngo ko dushobora gukuramo amafaranga arenga angahe? Umva buri wese ntari bujye munsi ya miliyoni 100. Ari amariyo? Nshakira inzu itarengeje nka miliyoni 50 ariko itari munsi ya 50 none. Iyo yifatira ubu ngubu namaze kuyishyura iwanjye kitabuze nta mafaranga. Nawe ubwahubwo nkahita nkurengerezaho n'akamiliyoni. Aro Jean Marie? Wambonera nk'akamodoka ka miliyoni nka 20 ariko kaba menshi nikarenze 30. Aka 20 wakabona ariko usubira amafaranga urayakore ko nzi kuyinkubisikira. We nshakira akamodoka uri kutwo tugambo twawe kandi ninze kugira ngo nanagusuzugure ndatanga usigira n'akamiliyoni. We yes kemo nshakira inzu iri kugurishwa ya miliyoni nka 30 ariko itazirengeje. Sawa irahari. Sawa aha mu mafaranga miliyoni 100 banyemereye ni ukuvuga ngo zimaze kuba 97 ndakeka. Okay. Mchana na zirindwi ni 89. Yes Sanchez, harya bitch igezweho ngubu ni iyi. Okay. No. Cyakira n'abakobwa nka bane beza cyane bo kuryoshanya nabo. Ko muri wanjye amafaranga arahari mwana w'umura nawe ubwa undi bugusokane. Duhuriye shanku ryoshye. Ndakeka miliyoni 100 zanjye ubu ngubu maze kuzikoresha. Nuko ye. Ndimo namaze no gusara ubwo. Nubwo wigira ibyo umenye ko dushaka kuza kuyabura kuko ntitubizi neza. We bisubizaho bikwiye kuko ibyo kubura miliyoni zanjye ubu ngubu ntabwo birimo. Wumve ko ndamutse nanayabuze. Wowe ubwawe wayanyihira. Ndumva bikaze da mwana yapangiye. Tubwire ahubwo turashimuta nde. Tugiye gushimuta kwa ministre. Njye mu yanzu yihore sinyiyubuze. Mbese ko mubivemo hakiri kare mwana. Ibyo ni ubwiyahuzi we. Wowe urumva gushimuta ministre waba utarasaze. Abirenze no gusara ni ubwiyahuzi ahubwo. Si ministre navugaga. Navugaga umukobwa we.
buriya turamutse dushimusa umukobwa wa ministri baduha amafaranga kandi menshi akuzi ko ari byo we yesikemo umva yanzu sinyishaka ubwo naho nkunda ashaka etage cakire etage nziza iguri kugurishwa mwana eh nagogo miliyoni 100 nyizeme ubu ngubu zibaye 200 umva nababwire ikintu gahunda iteye umukobwa wa ministri ava ku ishuri saa 7 mumva ko mu saa 9 aba yasinziriye ntago turi buce ku marembo kuko ari abari abasekirite twe turaca mu gikari ubwo dusimbuke dufata umukobwa wa ministri egari ubundi tute tugenda dirira birangiye ubu si n'abasekirite bawe wapi bantu kubizana umuntu urinda umwana wa ministri kuba arinda ministri kandi twe turaca mu gikari nako duhura nako turakaniga sawa rero tugenda ubu ngubu asikwinge numva mfite ubwoba ko umuntu anakimiza kuba urumva mureke ubwo tugenda akirika kugira ngo nze kubona ukuntu nta nanjye amasamana ataramfata mbona uko njya kwishyura ayo mazu yanjye none singe nambara iki tutumariza ibyo yambara hari byinshi bikoye ducamo bikoye nkoko twaje rero umusazi hari byo byose turabyira nka kiza intego ni uko tsinze ibibazo by'ubuzima ndabona kwa makoro kwa biri kwa batigiza inkweto zabo zarahengamye barashaka amaramuko ejo hazaza urabona ko ku muryango hari abashinzwe umutekano turaca hereye duca inyuma mu gikari niko azagira uzakumeshya byose biva mu gukora tunyura mu bibazo byinshi urabona ko twahageze igisiga ni ukwinjira tugahita dushimura ubundi tugahita turya inote uri tayari nditeguye aho uriteguye ubu ngiyi kiri tunyura mu bibazo byinshi byiza n'ibibi icyo namenye n'ubu tuzi bataza kudufata nacyo turakora icyumba cy'umukobwa ni ikihe ndakeka aha ni iri hano urakeka wowe watuzanye hano gukeka uzi ko uri gukina na miliyoni zacu sha njye ndabizi neza ko giherereye hariya tugiye kumuzana turyacu rero birangire rese twese turajya mu cyumba tujye gushimuta umuntu umwe bamugane reka hagende umwe abandi dusigare tumucungi umutekano ok ntacyo twishaka wowe uri bujyeyo abaza gusigara basigare bamucungi umutekano ok nta kibazo noneho hagende wowe mitutu wowe jyeyo tunyura mu bibazo byinshi byiza n'ibibi Icho na menye nuko ushaka rugushobora Ushaka rugushobora Tunyura mu bibazo Ayo mukobwa akafite ibiro byinshi ra Wagira ngo abenganye nawe urya nabi Oya nanone uyu ndumva akabije kugira ibiro byinshi Tuza shabwo ni imirire mibi irimo irakoshya kuko undi mwana yibyibuhe Ngombesha Ako se nanone ubu twasanga atari wera Oya njye ntabwo niriwe ndeba Nageze mu cyumba kumwambwe ko ari cyo ryamamo mita mutera ushinge mita mikura mita muza ibyo ntabwo nari bitindeho ntabwo byashoboka kuko ndabizi umwana wa minisitiri arirarana ako wa mugani ukuntu mba afite ubwanwa yewe umukobwa ufite ubwanwa nyamara ndabwumvise ubwo ko se mukwahasha n'incyakwaha wumvise mureke tubanze turebe rero ariko mwe mwarasize maze nk'umuntu aramutse tubonye turi kureba umuntu mu muhanda ntiyakeka ko twamushimuse mureke turamurebera aho tugiye Ako wa mugani twajya n'umuntu tugasanga atari we tutarana mureba niyo abana mwikabye ahubwo tugiye Ako we wasaze nagira ngo numve ukuntu ataka abana nta kindi kintu yayingamije numve nimba ari umukobwa cyangwa ari umuntu usiye dusanga twashimuse nka cyakajya se cyaha urumva yataka gute se kandi bamutera ushimye twajya ahubwo tuve mu muhanda I don't care where you want Soro rushi ruranci Tunyura mu bibazo byinshi byiza n'ibibi Icho na menye nuko ushaka Mwe muretse ibyo murimo tubanze tubwire ministri ko twashimuze umukobwa we none se ntufite nimero ye muhamagara utumuce miliyoni 500 asemane ko wahindutse ubwo urumva amafaranga yakure arayabona yayaburira hese akora muri leta reka tumuhamagare tumuhamagare Fungire ko twashimuze ministri ntabwo bishoboka yoo Kangeni nababwiye ko atari umukobwa mukangira umusazi noneho turajwe we so ujya kubitera se so ujya kubitera so twagutumye umukobwa none ukava wasenye minisitiri wowe umva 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 mutuze mutuze ndebyo gukora amenya bose kuko imyenda bigenza bite mwana njye nisubire guhinga ibyo gushimuta mbivuyemo hanyuma se miliyoni zawe ke muyanzu sinyiguze kuko ubu ngubu nta mafaranga nyifite
nanze kuraswa n'abarinzi basako ubu ngubu nizere ko mwiteguye kuza kuraswa na za Burende. Hanyuma se n'undi ko yatubonye uragiye kandi n'undi ko baza kugufata bakagufunga. Wowe yabonye nge sindimo. Nyana kwenye shenye. Wowe ko ritasa nguvuze nguce. Mwese nababonye cyane cyane w'umutwe munini ni wowe nabonye cyane. Nizere ko mu byo wabonye ni ingumi nayo wayibonyemo. What? Santa teacher minister. Rekam. Come on, ubingabo ziri mu kirero zirimo zirashaka gucamata n'ibyo byihebe birimo biravuga ko bamushabuye mu nama ya ministere bamucabika muri ba rucamase ndakeka kugeza ubura kakanya barimo baramubaza uburyo baza gucamata n'abandi ba ministere minister hayinya ikintu kimbabaje ni kimwe n'ukuntu ngiye gupfa ntari mvangiza nawe niteke aho nyumvire nk'ikibabaje nzanga gusa dukoze iki rero ikibazo ni nge wakabaye ukikubajije Hello? Yes, muri kuvugana na General Steven. Twumvise muri mwashimuse ministeri. Yes, nitwa Jizo, ninge mukuru w'ibisamba. Akabari twashimuse ministeri, turamuha muduye miliyoni 500. Nago bishoboka bado. Cheka hawanja kwawe. Kumwana taturuno kuri gukuta ministeri. Oze kuntu binaryoshye guho mu muhamba. Mwese nk'uyu nguyu yayoboriye ihe biristere. Nago mbizi neza ariko numvise Jizo ari kuvuga ngo ni ministeri w'ubukungu. Ose nk'uyu nguyu w'ubukungu afite n'ubowe. Ubwo sinanaho ko mbona mwamukuye amenyo arongera kuyobora ministeri y'ubukungu. Okay, nimba yakutse amenyo ubagiye kuyobora ministeri y'ibiza kuko naho ndabona yabaye ikiza mu bindi. Wewe nago bishoboka ba, nago bishoboka. Ibirago bishoboka. Cheka hawe rubyogo. Ndagira ngo amenyeshe ko tutari tudiringa n'inzererezi ndetse n'ibyihebe. Aka kanya tumaze tuvugana twagira ngo tumenye umuherereye mu kanya ingabo zacu ziba zibageze mu minota itarenze ibiri. Ngaba rero ndabakweretse ushatse wareka ngiye nk'icumukira. Muri mwe ninde ubahagarariye? Simwe mbaza. Kuku kaka. Hano ni muri Action Driving and Language School. Twigisha neza indimi kandi mu gihe gito cyane. Arizo, English, French, Swahili, Chinese, hamwe n'izindi zitandukanye. Ubona professeur mu gihe cy'ibyumweru bibiri byonyine permis mu kwezi kumwe. Byombi nta muntu utsindwa. Ushobora kubona certificates mu gihe gito cyane, harimo TOEFL, IELTS, DEF, TEF n'izindi nyinshi zitandukanye. Ushobora kumenya gukoresha mudasobwa mu gihe gito cyane. Ikaze muri Action Driving and Language School.